Amaye nka Yezu wakubitiwe ubusa i Karuvari. Mve mu nzu yanjye winjiremo, kubera inshuti yawe iyo uyijyana iwawe ko mwiganye. Ako se reka nkubwire, hariya iwanjye koko mwakari akazu nahakirira umukire yahinjira se? Ahubwo se ubu nakinjira nkaba ngiye no kugira ngo asange nicaye, urumva nimba ari hafi. Manzi, urebe ukuntu hameze. Ndebe. Ariko umanze uhanagure n'inkweto. Oya, ntacyo, kandebe. Umva ikindi kintu ariko nuko pe, ariko ndagusabaga nagira ahangaha gusa munyemerere nze kubatwaza aka gatebe maze mwimuke nyine, atabasanga ahangaha. Ubwo se abasanze ahangaha yagira ngo ntabwo ari iwanjye. Mukire ndamufatishije ni rwose. Gerard. Kaninjire. Twumvikane. Ngiye gukingura hirya nigende. Ariko nawe gafunguza ubukandi, ariko ntacyo kingura, ntacyo kandi urakoze pe. Gerard, ibyo ntabwo ari Ndagushimye Gerard, mbaye umukire noneho karabaye. Niko noneho, ariko se aniza nishatira ubuse niko umva se irisa ntankoreye ntambyaye koko ubu ngubu. Hanyuma se ariko iki kintu yampaye ubundi usibye kukirebamo gutya gusa, Mwe nk'abakire da, mwe n'amazi nk'abakire, dore yaba ari njye mba nisabiye akandi katari amazi, ariko ngo abakire banywa amazi. Hanyuma se ubu ngubu ko se Kamana naza nta mvumburara, ubu naramuka mbwiye ngo ngire ikintu mwereka cya business namubwiye nk'imashini ihinda utanga niko. Hanyuma se uyu muzigo we yampaye iki kintu ndamenya baje dore kijya kumera nka cya kindi yampaye ngo kiremo nimero mbura iyo nkora bwite. Ese byibuze ndi no kugaragara nk'umukire byibuze, ku buryo rwose atanyuzamo ijisho uriya muhungu Kamana rwose. Ako ni sawa da, birimo ntacyo. N'ukuntu yambwiye ngo gusa aya mazi ntamzimbisha mu nda ariko ntayamenyereye, ariko hari ukuntu yambwiye ngo barakizinga da, menya nase ndakizinga ahari kugira ngo nigwe ndakirebamo nta n'ikintu ndi gukora. Sima aricara ahera turebe ko se we niko ko atagera aha ngaha ko ari byo ndi no kuvuga, adasanga n'aka gahumurere k'inzu y'abandi kanshizeho. Ubu se ubu ngubu nihute da, mbaye umuzungu da, si ibi nuko ngoko nuko niko amazi rero yo kwa Elisa nayo ntari nka yayandi nywa iwanje yo mu gishanga, ko bambwiye ngo ni ukunywa duke da, dasangana natumazemo kansubizaho. Ubundi se nuko nguko kagahumure ko murakumva wowe kucyakora niko ako se. Hanyuma si ibi ngibi byo niko Dum, dum. Ariko nabaye umukire nako, ariko wagira ngo sinjya mbibona kwa kundi bafashe hajya gute bya bintu byaje gukora umuhanda by'ibimashini, dore bafataga gutya nkabona biri kugenda vrum, vrum. Oya, ariko ndi umukire nako, nabaye umukire bwite. Ngiki ngiki hajya ngo bakita igikira, ariko mpfa kuba namenye kukizinga niko hajya ubu ngubu niko hehe niko shirani nabaye umukire byarangiye. Hanyuma aricara he? Aricara hera ako kamanzi nanige none ni ukwifata nk'abakire mu nzu y'abandi nako yanjye mw'aka kanya arahasanga negamira se turebera negamira nkifatanya niko kama voilà, karibu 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 iwanjye. Naho se ubundi kama voilà, oui, no biri kujya munsi hano ariko birajyamo ye, birajyamo, aravanga aha yemeye. Aremera rwose, aremera pe, aremera. Naze n'utu tuzi ntaratumara numva turyoshye. Naze ntaranatumara. Niko rwose aha naho Imana da. Uzi ko urya Gerard, mbega Gerard namubonye cya gihe yaba ameze nk'uvuye mu bishanga, iwe hameze neza kabisa. Ndikubona rwose hameze neza, inzugi zimeze neza. Gerard ni umusirimu burya kabisa. Uzi ko cya gihe burya yari avuye mu kazi ahari, akora agakote neza atanyuzamo ijisho. Gerard rwose ndikubona ashobora kuba ari umukire mugenzi wanjye buriya. Cyagiye mbwije ukuri, ashobora kuba yarambwije ukuri, nubwo nanjye telefoni ye ari kuyifata ikanze kubonana, ariko buriya menya ameze neza. Rero nkomanga ninjire ubundi ndebe kwa Gerard, tuganire, numva icyo avuga rwose. Ariko Gerard ashobora kuba ameze neza. Kankomange numve, kankomange numve. Ah, umenya uwo nguwo ari we uhageze aha. Ni karibu sha, ni karibu sha kama. Nubwo mbwiye ngo ni karibu, buriya kaninjire tuganire rwose. Komera sha kama. Uraho neza, Gerard? Komera. Komera cyane kabisa. Karibu iwanjye rero wahabonye. Eh? Ndabona iwawe bageze rwose. Urahabona ute? Ni heza, ni heza, ni heza. Vraiment nibyo nakubwiraga, huh? Narabikubwiraga rwose. Buriya nyuma yuko twigana, huh? Wahabonye ariko. Nyuma yuko twigana buriya Imana yaje kuduha umugisha quand même. Ako vraiment nari ndi mu tuntu tw'uturaporo ahangaha kanze kugira ngo tunabone uko tuganira neza. Nishyiza ngaha nawe si ubundi kama. Vraiment nibyo nakubwiraga, iwanjye rero urahageze, karibu. Wahabonye ariko, ntuye mu mujyi njyewe, eh? Niko se buriya rero cya gihe twahuye nari ngiye kureba abakozi gusa kame mugira ngo urabibona nuko Imana yatugize andazikoremo kama buriya uri inshuti ntakibagirwa kama. Buriya rero ibi abantu b'abakire bajya rimwe na rimwe batubuza gufata ku ma alcohol, niyo mpamvu unyisangiye ku mazi. None baguhe iki wanjye kama? Nta kibuze wakikishaka rwose, no? Ah, ndumva nanjye muri kano kanya nkeneye kuba naba ndi kunywa amazi. Ah, Ya, ni amazi vraiment. nkeneye muri rusange. Vraiment ako se uragera iwanjye ufate ku mazi kama, ahantu uri kubona ko Imana yatugiriye neza cyane rwose. Ni amazi, ni amazi. Ni amazi. Ni amazi rwose. Kamana rwose aransekeye niko. Aka kabati ndashobora kugakingura mwuka byaramwe. None ko mbona ngiye kuhasebera, sinsebeye iwanjye ubu nako iwanjye natiye niko byifashe mu nte. Ngaho rero niko sindutanze. Niyunguye inama kanze njye kurebera isa mwikubita imbere aze yigize nk'umukozi wanjye, nta kundi nabigira. Ndabona aha nahasebera pe. Ho kangenda aremera se, ariko kangende. Kaba kandebe umukozi aza kuzanira amazi rwose, kanze murebe aza kuzanire. Oh vraiment. Gerard, none ushaka iki noneho kandi? Inzu sinayiguhaye. Ese ushaka iki? Vuga gahoro tani. Nyine ushaka iki? Mva nkubwire. Wowe ukabyara we ntacyo utakora, ariko kariya kabati kawe kugakingura byananiye burundu. Nta rufunguzo se wabonyemo? Mva nkubwire se, imfunguzo zirimo ariko nabuze uburyo Ntabwo mbigenza. njye nabyumva. Mva ariko uryo mfasha nk'inshuti. None Mfasha se ushaka nk'inshuti. iki? Ushaka Nkubwire. iki? Rero ikintu nje kugusaba kirakomeye. None se twese tuvugana ko hari ikintu waba kivuye mu kabati kanjye, cyangwa twavuganye ko hari icara mukavugana mwahiza mukagenda? Mbabarira nkubwire, ni amazi gusa. None ndakwinginze. Atagurwa se? Oya, mva nkubwire, mbabarira, mva nkubwire. Ushaka iki? Vuga icyo ushaka nyine. Umva nkubwire nyine, ndakwinginze ngwino wigize umukozi wanje, uze umuha amazi mu kabati ugafungure wowe ubizi. Maye nka Sisiri y'umuhungu w'umugore njyewe. Mbabarira ariko. Oya bosi, mbabarira rwose, mbabarira, mva nkubwire. Nze nkubere umuja Oya, umuyaye ntabwo ari ibyo, mbaseriva ariko Oya, ntabwo ari Elisa ibyo. ntabwo ngo mbaseriva amazi mwebwe, sibyo? Umva nkubwire, njye ayanjye ndayafite, ahubwo kubera ko ari akabati kawe kananiye kugafungura, ndagira ngo use wigize umukozi wanjye, hanyuma noneho kubera nsabye amazi wowe ugafungure kuko ubizi, hanyuma umuzanire amazi umukire mugenzi wanjye, nako umukire muri mu rwego rumwe ngende kwisumbukuruza. Mbabarira rwose, mbabarira, ndakwinginze ariko. Nagwaye inzu ku buntu none ugiye no kungira umuboyi wawe, sibyo? Mbabwira noneho ikintu niyemeje, nzagukoropera inzu icyumweru cyose, ariko mbabarire rwose, mbabarira pe. Ibyumweru bibiri, igitondo n'ikigoroba. Igitondo n'ikigoroba. Kuko uba muri torosho. Ntacyo bitwaye, ndemeye. Imodoka uzana Ariko amapine. umva noneho nkubwire, nubwo ninjira kubera nemeye, ube hafi. Mpita nkuhamagara ngo mfashe akado. Urakora irindi kosa, mpita mbaturumbuza mu gipangu cyanjye. Ntacyo bitwaye, nta rindi ndakora. We humura, ibyumweru 2, igitondo n'ikigoroba nkukoropera inzu. Ariko nawe noneho wumve ngiye guhita wakora ngo mva akado. Wica amasezerano. Oya, nese ubwo nakora he ikindi kirakasa? Sawa. Nakora he ikindi kiraka? Wowe rwose mfasha kandi urakoze. Ngano itegure, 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 wumve vuba. Ndavuga nk'abakire, kwa kundi abakire ntabwo basakuza.